Abanyakagara bagize iminsi bavuga ko twebwe abanyamurenge ngo tutari abatutsi, ngo bakanga kwitwa ko ari abatutsi, bo nibitwa ko ari abatutsi ngo baraba bagiye kuba bene wabo n'abatutsi b'i Rwanda. Nico cyane bagenderaho. Dusobanurire koko ntabwo turi abatutsi abanyamurenge. Ibo barashaka ngo bitwe bande? Ibo n'abazalendo. Rero nibashaka ibitwa abazalendo, ubuzalendo ntibuhuye n'ubututsi. Hari n'amakadre ko no kwitiranya ibintu, baba bitiranya ibintu. Ubuzalendo ni icyama, ubututsi si icyama. Urumva? Iyo umuntu avuga ngo bamwite umuzalendo, bamwite PPRD, bamwite MPR, bamwite ibiki, iyo ni parti ubona yivamo ukayivamo ubututsi. Ubututsi ntabwo ari byo. Ubututsi ni etni. Etni ni presque comme une race, niba novuga gutyo. Ni munsi ya race. Hari amasidiviziyo manini y'abantu, les êtres humains, hariho amarasi. Munsi y'amarasi hari amayetini, munsi y'amayetini hari amatribu, munsi y'amatribu hari amaklan, munsi bo hashobora kubaho n'ibindi ariko cyane cyane ibizwi nko muri Congo n'ibyo. Donc amaklan, munsi y'amaklan hariho des familles élargies, kagezaga noneho kuri famille restreinte oya aho umuntu avuka. Rero gukonfonda ikintu cya etni n'ikintu cya parti, nimba ari parti, nimba ari cya abazalendo ni une milice, donc uwo muntu mu mutwe ntabameze, sinzi uko ubwenge bwe buba bumeze. Batandukanye pe. Benshi bagiye babigarukaho ko abanyakagara hari akantu babura. Nawe uremezanya nabo? Uretse wenda ukabura, nje mbabonamo ubugome bwinshi. Ubugome mbabonamo kubona dufite ibibazo. Ibibazo turicwa buri munsi, ibo bakabihakana. Iyo ni sadisme. Iyo sinzi ukundi noneho ni n'ibyabo. Nabi wabo bahabicwa, umuntu akabihakana. Uwo mushyira muri uruhe rwego. Bashobora kuba ari ubugome burenze cyangwa ari ihamuka ryabarenze, ariko batakiri bazima mu mitwe. Nshuti bavandimwe, twongeye twagarutse muri studio zacu za Vision of Umurenge nk'ibisanzwe. Turi kumwe n'umutumirwa wacu, twagutumiye kugira ngo tugire ibyo tuganiraho. Tuguhaye ikaze muri studio zacu. Murakoze. Turakwakiriye kandi hano tuzadutangira twibwira abantu, tukababwira abo turi bo, cyane cyane abashitsi. Abashitsi rero ni wowe wagira icyo ubwira abantu bagiye kudukurikira. Urinde. Murakoze. Sinamenye izina rya radio yanyu. Radio yitwa Vision of Umurenge. Murakoze. Vision of Umurenge ko naje kudusura kandi mukanadutumira. Nje nitwa Paul Kabudogo Rugaba. Ndi umutwari, ariko n'ibyo byonyine birahagije kuko nta wundi muntu twitiranwa. Iyo izina ryanje nihariye rya Kabudogo. Iyo uvuze iryo zina bose bamenya uwo ari we. Yego. Ubu tuye no muri Canada, turashaka kumenya ruguru cyangwa se muri Congo aho mwari mutuye. Muri Congo natuye henshi ku giti cyanje, ariko famiye yanje ahantu yatuye ku buryo burambye ni mu Gatanga ahitwa Maheta. Uri umunyagatanga? Mu Gatanga nyine aho Maheta niho navukiye, niho nakuriye, ariko njewe ngenda mba ahandi, nabaye ahantu hatandukanye. Famiye yanje bagendaga baje ahandi ariko bagasubira kandi bakagaruka, kugeza nubwo baje kuhava nyuma nyine bahasenye, za Mayimayi zihasenye, aho niho bari bavuye. Uzi ukurikirana amakuru
ya ruguru ubu nyine ndayakurikirana buri gihe amakuru ya ruguru cyane uretse ko haje nimba nozita za parazite nyinshi ni ukuvuga ngo uvuga amakuru hakaba abandi bayabeshuza kandi tutari kuri terrain yego noneho umuntu ntabakimenya ukuri aho kuri n'ibinyoma aho biri ariko amakuru ya ruguru ndayakurikirana rimwe na rimwe nkayakorera na za analyse abantu benshi banze nyine babona za article zaje ubu nyine wanyu hoba hagituwe Maheta ntiyagituwe ubu ni muri base y'abazalendo ya Mayimayi nimba mwebwe wenda muri batoya ntimwahakuriye ni ukuvuga ngo ni twebwe aho mu Maheta nitwe twari abanyamurenge ba nyuma baheka begereye amashamba aja aho baza bita imigi noneho aho ngaho nyine niho ubu Mayimayi iyo bayishaganyije imanuka iyo za imigi noneho hariho n'inzira zica mu mashamba zigaseruka mu bijombo inzira rimwe na rimwe muzamwumva ngo mu Mikungugu mu Gateja icyo gihe mu kuvuga ngo uri mu Maheta ushobora guca inzira zibiri inzira ya Canzovu mugaheza ku Gashararo mugagenda ugakomeza inzira ya Rumagaza Canzovu ugakuka za Kagogo ugakomeza bijombo hakaba n'indi nzira uca no kwepsa iyo mihana noneho ugaca ishamba ugaseruka ahitwa mu Mikungugu ugaza guseruka mu bijombo ku igiti zikabona kuzoja guhura n'izo zindi hagasubira kandi hakaba iyo ugeza ya Mikungugu wasubira mu kuboko kw'iburyo ukamanuka ahitwa mu Birimbi noneho inzira nazo zija aho baza bita Makenda iyo bantuze mbese ubu hagenda mu Rubumba aho za base gusa za Mayimayi nyamurenge wigeza aho okay nuva mu Maheta ese Maheta yari yegeranye na za Gatanga ni mbese ni na za Gihuha ni mu Gatanga ni ku murambo umwe no mu Rubibi nta ruzi ruduciyeho twe twari nko ku mutwe nyine ku masoko ukumanukanye wa murambi ukagera mu Rubibi ni umurambo umwe ariko noneho administrativement Maheta ikaba muri zone ya Mwenga mu gihe ahitwa kuri Mbundamo hakurya yacu na Rubibi ibo administrativement bari ngo muri zone ya Uvira noneho twebwe mu Maheta umanukanya kandi kuzi kitwa Kibongo ukagera mu Magunda Maheta twara abanyamwenga noneho Gihuha Rubibi ukagenda ugakomeza Mbundamo Gashararo bikuba izo zikaba Uvira nuko twari twegeranye twese twigiye ku mashuri amwango nuko kari akarere kagabuye nuko ariko kari kagabuye mbese twari hagati abari mu Maheta washoboraga guhitamwo ukanavuga ati jewe ndabawuvira gapita ndeba n'uwuvira ushatse akavuga ati jewe ndabawumenga ariko uko bicaraga baburana abavira n'ababembe bavugaga ko iyo ari administrativement ari yakagombye kuba muri Mwenga twihuse watubwira mu ncamake ntitwiye kukubaza imyaka yawe wavukiye ariko watubwira nk'igihe watangiriye amashuri wize aho wakandagije ikirenge nyine hose yari muri Kongo nzi ko uri umuntu ushobora kuba waragenzagenza cyane ndetse ukaba warageze na za Kinshasa sinzi ayo ni amateka yonyine yofata umunsi udukorera agasamari amateka yofata umunsi kuko nagiye henshi igihe navukiye cyo sinkizi sinakubwira ngo naya matariki ariko wavuga nyine hari Maheta reference bavuga ngo igihe Mushisha apfuye nta wanditse amatariki ariko ni igihe cyo gucihunga igihe cya mbere
none se igihe umwaka nawo ntabwo muwibuka Mushishi apfuyemo? Mushishi bamwe bavuga ko yapfuye muri 66, abandi bakavuga ko ari 65, nta precision, ndetse hari n'abavuga ngo ni 67, nta precision ihari. Kubera iki? Kuko barapima bakavuga ati okay, abana bavutse igihe Mushishi apfuye naba bamwe ugasanga nabo muri 65, abandi nabo muri 66, abandi nabo muri 67, kandi birumvikana kuko iyo bavuga ngo igihe Mushishi apfuye uwari umaze amezi abiri avutse nawe bamushira muri iyo kadire, n'uwavutse nyuma amezi 6 bakiriko bamuvuga, yego ntabamushiraho ati igihe apfuye, yego ntabwo ari ukuvuga ngo iyo atariki yapfuyeho byo twavutseho. Donc icyo ni ikibazo nyine cy'abantu tutari dufite bazi kwandika ngo bandike amateka, gusa icyo tuzi ni uko Mushishi apfuye nibwo abantu banyabagira ubwoba barahungaga, noneho rero bari batewe, atangira kubaremesha, barahungaga, nibwo bagiye mu Mushasha. Iyo ubajije abakurikira histoire bavuga ngo ni za 66. Yego. Wize he primaire, secondaire, kaminuza? Primaire nayize nyine aho mu Gatanga, baragiye barahunga muri aho nshobora kwibuka za 69 niho nacukiye mu Minembwe, abariho n'abatirizwa muri Katolike, kaga kanisa kaho. Donc icyo gihe hari umupadiri witwaga Victor Gerard, nibo batubashitije icyo gihe twari incuke, tuvayo famille irimuka iza mu Gatenga. Mu Gatenga ara mu Kigazura? Turahaba, icyo gihe nari mutoya, sinzi amenya neza, ariko wenda bishoboka ko mu myaka 5 ari igihe nari ngaho twaragejeje mu myaka 5. Waje kuva aho ngaho conze muri za 73 tuza mu Gatanga, natangiye primaire 73 cyangwa 74, natangiraga primaire nyine neza, ndanyirangiriza aho mu Gatanga. Urangije primaire, secondaire wayigiye? Secondaire y'umwaka umwe mu Kagogo, ariko Institut Mwananchi ni ya kera, ubwo nyine bari za secondaire bariko bazishira aho ngaho mu Gatanga. Hariho cycle court, ariko nayo batangiye kuyihindura, ariko mbere abari imbere yacu yari cycle court, niyo mpamvu tutashoboraga kuhigira, ndashaka kuvuga ngo abe nyine mwarimu. Ubwo byabaye ngombwa ko tuja mu Kagogo n'abana benshi mu Gatanga, nanje mu Kagogo mpagira umwaka umwe, nza kugira amahirwe kubera ko nari umukatolike kandi nabonye amanota meza, nza gukora test kuja muri seminaire. Aho muri seminaire niho nagiye ndiga iyindi myaka 6 ndayirangiza. Ubwo imyaka 6 ya secondaire urarisoje? Twagiye tugeze kuri kaminuza yanje yagize ibibazo cyane. Nagiye kwiga Kinshasa, ngo nshikeyo ntasukiye materiel nari mfite cyane, biranga igihe kimwe nkabanza kuja gupagasa, ikindi gihe hari kure n'iwacu, n'abanyamurenge bari bake kandi nta n'ubushobozi mu by'ukuri bagafite. Ubwo wakwibuka nk'umwaka? Nagiye Kinshasa 1988, ndatura 88-89, ndaruhanza kubona inscription muri economy, ndiga umwaka umwe, ngo ngeze hagati tukigeze
haba greve baradufungira umwaka urapfa basubira turiga ndiga umwaka umwe ntabwo nza kugira amanota makeya muri comptabilité gutuma abana jona ubwo mbaye jone ngiye gusubiramo nibwo hahise haba imwe operation yabaye Lubumbashi imwe bazabita Matiti Mboka hama haba ifuyo abari kuri iyi mikine twagarirwa abi Lubumbashi tubagarirwe natwe barayifunga university hahise hazamo conference souveraine nationale byose bibaye agatogo sinasubiye kwiga ndicara biba ngombwa ko nsubira mu missionnaire bya gipadiri yego ndagenda ndiga byabo nagize ane ibyo bita ane propédeutique ni nka préparation ni nka stage twari nko kwiga ukundi propédeutique ndayirangiza ja muri nimba noyita noviciat hari Bukavu ndaniga umwaka wa mbere wa philosophie ubwo uvuye Kinshasa navuye Kinshasa nona nija Goma niho nagize propédeutique mva Goma 92 nja Bukavu ndiga philosophie umwaka wa mbere wa kabiri nuko jenoside iraturika byose birapfa kandi birangara nuvuga jenoside yabaye mu Rwanda yagize ingaruka zikomeye ku bakongomani bari muri Kongo kuko no kuja ku ishuri sinabashije kugenda je nyine mpaka abandi bagenzi banje baragendaga nje ntabonye nyine abapadiri bamperekeza nuko nyine biragira ariko baranyihanganiye mu by'ukuri abandi bagendaga ni bande nabandi twari group ntabwo nari nje nyine barabakongomani nyine babandi bayandi moko harimo ababembe harimo abashi yego harimo nabo bari barimo harimo n'abantu bya Irijwi ndetse n'abantu bo muri Nord Kivu bakeya nanje w'umunyamurenge mwe bikanga ko mugenda ku ishuri jewe kubera isura yanje bikanga umwana agomba guherekezwa n'abapadiri ni ukuvuga ngo umuntu wese wari ufite isura imeze nk'iyawe muri kariya karere kiriya gihe nawe yaricwaga ntiyicwaga ico gihe bari bataragera ku rwego bica ibintu byose biza bigira aho bihera bikagira nuko bigenda bikura bikaza kugera ku mbese nyine navuga nk'ibisazi ariko byatangiye gahoro gahoro ni ukuvuga ngo ico gihe ntabwo mu by'ukuri bo kwica umuntu ariko abasirikare baragufungaga ugomba gucunguzwa ifaranga abaturage uwo utambutse wese agukubita igucu ngo atambuka undi akubita ku menyo bababwira nabi undi akubita ku ryinyo ku zuru ico gihe nyine byari bimeze nabi wow uriga urarangiza Goma nyuma yabwo yego naje kwiga i Butare ndiga muri sciences économiques muri Monnaie Bank ndi umumonetariste okay warangirije Butare narangirije Butare ni ukuvuga ngo mu mahirwe makeya nyine wagumye kugira ayo kwiga ariko finally byaje kurangira urangirije Butare nyuma naje kuje Butare muri 2000 2004 ndarangiza niho noneho hari umutekano ndiga suko nari mbuze ubwenge ariko nyine hari amasituwasiyo yagaza atuma bigenda bavuga ko uri mu bantu bazi igifaransa cinshi ndetse uri n'umwanditsi nk'uko wabitubwiye ugira si tuzabandikiraho nawe uraza kwita usobanurira kugira tuze kugaruka kuri iki kibazo c'abatutsi bavuga ko nzi igifaransa cinshi
ni appréciation yabo nibo bajuja koko nandika mu Gifaransa kandi Igifaransa naracigishije na n'ubu naha muri Canada nico nigisha kuba nshigishamwo ariko sinovuga ngo ndi umuhanga wa cane naho nigiye sije wari umuhanga cane mu ndimi ariko mfitemwo avantage icambere donc secondaire yanje nize littéraire yego iyo ni avantage imwe nyine ituma wenda bavuga ngo nzi Igifaransa cishe cya kabiri ngikoramo ariko muri kamere yanje sindi ntyoza ngo nzi kuvuga cane ariko nyine nihagararaho muri urwo rurimi kuko narwize yego courage iyo urayarangije byose urabisoje Igifaransa curo nyine urakivuga twaranakumvise site ya wandikiraho rero cyo Gifaransa nayitangije hano mbona ibibazo bihabivuka nigeze kuyobora no mugi wa Ottawa perezida wa komite y'abanyamurenge ndagenda ndakomanga nakomanze imiryango myinshi abandikira bamwe baranshubije ariko bakasubiza negative bakavuga ati ikibazo tikitureba nza kugera hamwe umwe biro by'umudepite umwe ariko twabonanye n'umudepite mbona n'umusekreteri wiwe ntagiraga kumubwira ibibazo by'iwacu nariko mbimubwiza akana noneho mbimubwire yari yicaye nk'uko nyine twicaye hagati yanje hari iriya meza nyine y'ibiro yego ari hirya ordinateur ya computer yiwe aguma aranyumviriza ariko kumbe ko arashakisha akabona nyine ko aragira agasuri gutya noneho aza kumbaza ikibazo ibyo uri kumbwira koko ni ukuri ntabwira ati ni ukuri none ibintu wambwira gutyo byoba hakabura n'isite n'imwe ibyandikaho nagerageje gushaka nta n'imwe mbura igisubizo mbura igisubizo nagerageje nyine kumusubiza nti ni ahantu hari rekire noneho nta buryo nta access ya media ihari yego noneho giwe agashaka kumbaza ati noneho wowe uri muri Canada ubimenye nimba batagira ni wacu batagira intuzi haruze yoga makuru iwabo se ariko mbona gatabaye convaincu ikintu ngicyo kuba nta na kantu nta na gatrace n'akamwe nabaye kumubwira ntandika gatumba arandika arabibona arahanga ngo ibi nibizo muri Burundi 94 byabaye Burundi ni bimaze iminsi kandi nariko mubwira icyo gihe nizi intambara zari zitangiye donc nta mateka ya kera si byo bihari ubutabazi nako nsabaga mburukundo ivuga kuva ubwo ngubwo rero ndaza mbwira communauté yacu ni ikibazo ndakiexposa n'abandi dukwiye kugira intuze site ukabivuga ukabona wapi ukabona wapi abantu ntibabyumva nyine ndagerageje inshuro nyinshi biranga finalema jeje neza gufata icyemezo cyo gufata mu buryo nshoboye yego fungura website yanje nishura amafaranga yanje kuko abandi baravuga ngo amafaranga yabo bafite icyo bayatangiye ndayifunguraga ndatangira urandika n'ingenzi inshuti yanje nyine aragerageza kuyifungurira ni ukuvuga ngo iwe yarazi wenda ko mfite utunosiyo twa informatique ibindi nzagenda nuzuza ni ukuvuga ngo yafunguriye arekeraho nanjye ndekeraho nyine naje sinarenze nagira ngo ngire nkabona bigiye kwikomplika ubu narinzi ngo nzoyigira site izaza ikora mu ndimi zibiri Igifaransa n'icyongereza nabonaga turi mu bihugu by'ibyongereza ariko nandika mu Gifaransa ntibisomwe cyane
bigasomwa nyine n'abanyamurenge kandi mbashaka ngo amahanga yose asome bisomwe n'abandi batari bose, bisomwe n'abanyamurenge ariko n'abandi nabo babisome bamenye akarengane kacu. Nuko ariko natangiye website maze kimwe nyine naburaga umwanya, ikindi gihe nkawubona, nari maze kugupubliya kugeza ubu ngubu wenda nk'amarticle manini, manini usanga afite de 20 pages, de 10 pages, bigera nko 360, ariko zose harimo wenda nka 50 murazo 300 cyangwa se tuvuge 60, n'abandi nabo bari batangiye kuba interese bakanyohereza amarticle yabo, nabona ko hari ico yo muri ubwoko ukabishiramo, ariko la grande majorité nayanje nka 240 nyinshi nayanje nubwo ntabaze nyine ngo ndebe. Wandika gusohoka arengane kiwacu nta bindi ndandikaho, ni izina rizamwe ni banyamurenge wacu nyine, ni ku kibazo cy'iwacu gusa, ntabwo nandika ibintu bya Chad cyangwa ahandi. None se abashaka kuja gusoma ivyo wandika babisanga he nyine neza? Hari site yanje y'abantu benshi bazayire, yitwa gute nyine? Ni campagne pour la paix et le développement en RDC, en République démocratique du Congo. Subiramo. Ni campagne hariho hamwe handitse mu Gifaransa n'ahandi ni campaign for peace and development DRC, cyangwa campagne pour la paix et le développement en République démocratique du Congo. Bariyumviye abakenera kuja kureba izuza wandika naho bo bishakira, barayizi barayifite bazayisoma. Kuri hari abantu benshi batazabireba. Naje gusanga muzeye nkubwire abantu bakurikirana ikibazo cy'iwacu kandi biwacu ni bake ku rugero no kubwira gute, ni bake cyane. Abatazakurikirana rero nibo benshi. Nzi nibyo bande prosha barambira ngo nandika byinshi, bakagira ubutebwe bwo kubisoma. Noneho nanje nanga kwandika ibice, sindi mu bashakisha amavyuze, nashaka ngo kuri kose kuvugwe. Ubu ngubu hari indi article na publié, ando ifite nka ushize muri page za Word, ifite nka 20 page tuvuga amakaratasi 25. Urumva rero umuntu agira gutya akavuga ati bimbaye birebire, umwanya wanje ahangaha. Cya kabiri haje iki kintu cya audio gifacilita abantu, noneho niyo urebye gutya uje ahantu baka audio bikaba birasenteza, biranoroshe, urumva n'ubundi kuvugira nyine bakakubwira ama image, c'est très facile, c'est très captivant. Noneho gakabiri by'inyandiko bigira agaciro cyane, bigira agaciro ku bantu baje kugira ubushakashatsi. None yagihuye n'ikibazo haje kwagira ubushakashatsi, nibwo avuga ngo hari uyu wari warabivuzeho, kaja kubishakaho. Ariko mu by'ukuri n'ubu uracarimo wandika? Ndacandika, ariko ngiye kuyireka kuko volume yibimaze kujamo, bantaxa fonction volume ga y'amadokima yanje babitse. Kuvuga ngo aya madokima kuva ya mbere yose kugeza kuri 300, ugiyemo yasangamo. Uko bigenda bigira niko banzamurira ibiciro amafaranga. Naje si ni ibintu bya informatique simbisobanukiwe, kandi platform nkoresha Wix sinyisobanukiwe cyane. Noneho ndi kubona inzamurira, ndavuga ati ubu ngubu ho ingiye kwifunga kabisa, ntabwo nzasubira kwishura. Nibafunga bazafunga. Kuki mudakorana na community hano ibe yaza gufasha kuza wishura nyine, nimba ari buri kwezi cyangwa nimba ari buri mwaka, ngo igufashe kuba wakwishura, ariko iyo nyandiko
uko ikomeze kubaho kandi ukomeze no kuba washobora gukomeza kwandika iyindi? Ico kibazo sinje mwo kibaza kuko naje narabisabye ariko barampakanira. Nasabye muri Mahoro hose directement, nasabye umuntu wa Mahoro nagenda ico kibazo. Ikindi gihe nyine nagize crise, akazi kanje kaza kagera igihe kimwe kakabura. Yego. Saba umuntu wa Mahoro aragenda, ashitse baramuhakanira. Muri Mahoro baramuhakanira. Hano narabisabye inshuro nyinshi biranga. Nasabye no mu neza baranga. None ntago bashaka ko ikibazo cyacu kimenyekana. Hari n'igihe basubiza bakavuga ngo bakitwaza ngo aya mafaranga barayajustifia gute. Ruhande nkumva bavuga ngo ni ikinyamakuru personnel cya Paul. Ibyo nibyo numva ku ruhande, ariko iyo basubiza bavuga ngo aya mafaranga tubafite ko bayajustifia. Ariko birumvikana. Birumvikana. Okay, intambara nirangira bazobireke kugutera inkunga. Ntabwo nandikamo amakuru yanje, nta n'umunsi n'umwe nandikamo amakuru yanje. Cyangwa gomze kubica umuryango. Urumva. Noneho iyo bagira urwitwazo kuko kandi rimwe na rimwe bakotiza bakaja kwishura ngo umuntu uze runaka wagize gutya, bakaja gusutena undi munyamoko wagize gutya ubwo yabavugiye. Yes. Bagasiga icyago. Urumva ni ikintu badashakanye. Yewe byari bihenze ku mwaka, natangiye nishura amadolari 200 y'amanyamerika, birazamuka bigera muri 300. Niyo ariko bikaba 400. Ariko 400 ndayabona koko amadolari y'amanyamerika. Urumva ni 600 ya hano. 600 ibyo bikamfata nk'imyaka 2. Utarasura kwishura. Hari igihe iyo nishuye imyaka 2 barangabanyiriza igiciro. Iyo nishuye umwaka umwe ukundi nyine bisa n'iyongera. Ubuyobozi bw'Amahoro waruvuze wasabyemwo, waba warasabye ku bwari buriho mbere cyangwa n'ubu buriho ubunyine? Bucuye ubuvuyeho. Wazasabye no ubu buriho ubunyine? Serabe mushoze. Oya bugufasha. Habe ni ineza iriho ubunyine, ubuyobozi bwariho mbere bwavuyeho, hariho ubundi. Mu by'ukuri iri jwi ryacu baryumve, iki kibazo cyawe bazocigeho. Ni mwe mwogerageza, nagerageje no kubishira ku mbuga nyinshi ariko zagize icyo bigira. Ntabwo abantu babyumva nyine ko wenda ntibaciyumvamo, birashoboka ko itabanogera amatwi. Donc abo bisesengura nibo bo biha agaciro, ariko naragerageje. Naragerageje kandi guma gusa gutsindira abantu icyo badashaka ntacyo bimaze. Reka twizere ko bazaza kubyumva, hanyuma tuza kugana ku musozo, tuze kuja kuri cya kibazo c'abatutsi no kuvangura mu Rwanda shaka. Ndi twirwaneho. Ari twirwaneho. Ntabwo urakagara. Ndi twirwaneho rwose. Tiwa bakagara ngo numara wandika ivyo uzawandika. Oya ntibishoboka, n'akagara bamereye nabi. Ureke kwandika? Tumvikana, hari ibyo tutumvikanaho nyine. Ni ibyo nyine byo kwandika iby'iwacu. Nigeze mbakagara. Muri twirwaneho. Ijambo barimo kwita iminsi ngo ni indubu, urarize? Indubu ndarize. Naryo naryanditseho. Ariko aho naryanditseho njewe ndi critique. Kuyembaho abo nari critique nuko muri representativity uko bisanzwe bikorwa no mu yandi ibintu byose gatubyigira no kubandi. Mu busanzwe ntabwo umva mu Rwanda bari bafite ibyo bita totem. Umva ngo inyamanza ngo aba bafite umuziro kuri iki gikoko, aba bafite umuziro kuri iki. Kuko bavuga ngo animal sacré yiwabo nyine. Ariko au niveau international naho
abantu bazagira de representativité kuko kwa Canada bazavuga ngo biva kano gakoko gatoya kubera imirimo yako gakora ariko bakazisa igikoko ciwabo ciwabo noneho mukareba za karakteristike mushaka kuvuga ngo arizo mugira ya mico yacu nyine mukavuga ati iki ngiki turagikunda nico kirepresenta intuze yacu izina ryacu muri Congo bagazavuga leopard ibihugu byinshi bifata za Nyon za Kagoma donc ya Nyunda none idubu tiriba no muri Afrika nico gaginariki critiquer okay tiriba muri Afrika sigikoko ciwacu ni passage basomye muri Bibiliya yes ni igikoko hano muri Canada ho birahaba ariko nkiri iwacu tagiha kuvuga ngo bari kureba niba dushaka kwenkarna ikintu gifite bravure dufite ibikoko byinshi hariya bifite bravure intare ni za sarambwe sizo zonyine nabo bagombaga kwiyita kandi Cameroon ukazisangaho ugenda na hehe intare habe na Kabila yarazifite so kuvuga ngo nibo baremye intare mwogira ni intare zo mu maheta cyangwa zo kuri Gongo cyangwa zo kuri wa musozi ya misozi miremire umwe wo mu Minembwe no we Gitavi nari mvuze Gongo kuko mugatanga ni wo musozi muremure ndetse usumba za Gitavi yego cyangwa mukaba intare ya Kirumba ni shene kabisa iri shene nini kandi iri hejuru cyane impamvu habaga ibishokoma ni leopard yego higeze kubaho nibi bya byunguti kategoriye mu byo kuri idubu urabona na wa mukobwa yabivuze muri état d'émotion ya soulevye abantu bose kandi yabivuze na emotion nziza kabisa ku buryo byanima abantu ndetse ntiyarakwamenya n'ibyo ruvuga ko bamwe imvugo kuko nyine ni ikintu kitabiwacu tekereza aho ryavuye General Nyakwigendera Rukunda Makanika hari discours yigaza akora hariya aravuga ngo hari igihe kizogera tugatera tumeze nk'amadubu mu minsi mike y'intahita agenda noneho amaze kwitaba Imana barya n'ubundi yasize bahise nyine batera bameze nk'amadubu Minembwe barayifata niho havuye n'akarimbo kavuga ngo mu gitondo ca kare buryo umaze kugenda ngo Minembwe twasigaye tuyifata karirimbwe n'umuhanzi Bigizi tekereza ko ari aho ryavuye noneho aho ngaho ngira ngo ni passage yo muri Bibiliya nawe yariko nkuko ni Bibiliya aho yari kwasoma passage yagombaga nyine kwihindura ni passage biblique yego sinziga rero kuba yarabivuze gutyo asoma muri Bibiliya byari bihagije kuvuga cyo koze yarabivuze ngira ngo kubivuga ntiya sibyo byahise biba wa mugore umudamu umwe wavuze cyane bafashe bukavu Makanika rakiyari niwo usa yari kwabyitiranya abantu bajaga kureba tese ico ni iki noneho gabagaruraga ka extra yavuzemo bamaga byama biba gutyo n'igihe yahise apfa bikomereza gutyo harimo emotion harimo iki ariko eske idubu nirye wacu yego sibizi icyo bikoko si cy'iwacu none se idubu kandi nimba dushaka kuvuga mu kintu gikomeye idubu imbere y'intare ni ubusa kandi intare n'irangamye yubika nk'aka kandi ntibinganya imbaraga mu nyamaswa z'inkazi za mbere zihaba ngira ngo imwe ku yindi iya mbere ni tigre biba muri Aziya ntibiba muri Afrika yego iya kabiri ni intare ariko intare ziravugwa cyane kubera kuko zo zikorana muri timu
intuze tigre ni yonyine. Intare zigakora muri timu bigatuma zirusha izindi zose imbaraga kuko zo niba ikoko binaniye izindi izo birabyorohera kuko zikora muri timu. Nizo ubwoko bw'amafene bita amafene donc inyabunini bwonyine bukora muri timu. Izindi zose igishokoma ni solitaire, tigre ni solitaire, uhereye no ku nyabu yo mu nzu ni solitaire. Ibyo bita ya jaguar nayo irakomeye cyane ni solitaire. Ugiye kuri guépard ni solitaire. Donc intare nyine icyo nicyo gituma zamamaye. Zifite force kubera zikora muri timu, d'abord zirakomeye, nizo zonyine zishobora guhangana na tigre, ariko noneho zo zigakorana muri timu zigahiga byoroheye. Nuvuga ngo bariya bo muri Noro babashije kwita intare ibo bari sawa igikoko cy'iwabo ihegereye iwabo muri parike y'Virunga zabagamo no bagiye bazica. Aho ni sawa. Intare ni ibikoko byo muri Kongo. Intare ni wacu zarahabaga, basogokuru bavuga ko bazihize barwanya nazo. N'ubu iyo biretse gatoya zazigaruka tutamenya aho zaziva. None igikoko gikomeye hariya muri Sud Kivu bashobora kwiyitirira noneho niki? Intare irakomeye. Intare gakera ifite bariya inyunda Kagoma Abanyarwanda bahita Kagoma. Kuriya ni umwami w'ikirere kandi ndumva bya representa iri iwacu turi hejuru. Turi na hejuru turi hejuru hariya turi nko mu cyari cy'Imana. Ni naco iriya misozi nidukikiza ntimugire ngo nituze. Turi hejuru. Turi Hari message nabonye ivuga ngo ko batanze amasaha 28 ngo ku bantu bari mu mikenke ngo babe bahavuye. Kibaza tse mu mikenke habaye kwa Siyoni. Exactement. Cyo noneho iyo mbirebye gutyo hari ibintu byihishe inyuma tutazi. Bo kuri twebweho ni genocide. Yes. Ni genocide. Ni genocide bazadukorera. Baratangiye aho. Iyo urebye barayitangiye. Iyo urebye mu Minembwe uko nari maze kuhavuga ukuntu hari inyuma ntihangana na Kamituga, ntihangana na centre ya Mwenga, ntihangana n'utundi dusantre duto turiya twaza Nyangezi twahehe simbizi, ntihangana na Uvira. Ariko ambasaderi w'u France yaje kandi mu buryo butari officiel aje gusura Minembwe, arahageze ararebye asubiyeyo. Delacroix nawe ni Umufaransa, niwe nimero 2 wo muri ONU, nawe arahaje aje gupanga, aje kureba. Kandi uwo Delacroix niwe bavuga kuko ariwe fondateur wa FDLR. Niwe kuko nibo icyo gihe sinzi byakoraga muri guverinoma y'Ubufaransa, nibo bakoze zone turquoise. Ijya zone turquoise kuza gufasha FDL, gufasha guhungisha abari bamaze gukora genocide, gufasha ingabo za Habyarimana muri Kongo bazambura ibintuze ibikoresho. uwo muntu n'amadosiye yacu turakeka kuko turi muri position ngo twinjire ngo turebe koko ubasha kubyimira. Turakeka kuko dosiye yacu tumvikana ikibazo cyacu Delacroix kiri hari. No mugome arakorera igihugu ciwe muzi position yacu. Tuzi uruhare rwabo mu kwica abatutsi. Noneho rero ukurikije ibyo bibazo wambwira iki niki mu by'ukuri umuntu akareka Bukavu niyo kapitale ya Sud Kivu, akareka Uvira, akareka Goma kapitale ya Nord Kivu, n'indi migi yose izungurutse aho ngaho, akaza kwikonsantra iriya turi kuri frontière. Uvira ni iri kuri frontière, Kamanyola ni iri kuri frontière, na Kamanyola yonyine iraruta Minembwe. Yego. Kugira ngo dusoze
tuzagaruka dukomeze tuganire ibya Kongo twabiganira umunsi umwe ngo birangire. None se ibi abarundi bagose ikirere cyacu cyose babashije kubyandikaho? Ntabwo naranditse byinshi ku barundi cyane, narabyanditse bigeze aho ngaho natwe ganyine urabona bagasa ubu ngubu si ariko njewe ndabireba nkabona biriko bihiga ikintu uhereye aho bitangirira iri iwacu hari iki kuvuga ngo bahadikwaye ziriya mbaraga zose 12,000 zose reka narabyanditse rwose mbaza tese 12,000 ahantu hatagira umuhanda tutegereye frontiere, yes, population imaze gushira ariko niho ingabo za Kongo niho ingabo z'u Burundi zikoncentra force yazo zikareka Goma igafatwa zikareka Bukavu igafatwa ngo zije kwimira Minembwe. Aho hari akabazo. Reka tugaruke kuco twifuje cyane ko tuganiraho c'ubututsi bw'abanyamurenge. Mu by'ukuri tugize iminsi tubona abantu benshi baguma gusa n'abakinira ku izina umunyamurenge, bakaza kuri social media ngo baje kubisobanura kubivugaho. Mu by'ukuri bareba nabo bana cyangwa se abo bantu baba bari kubivuga, ukabona bamwe ndetse bacafite n'amashereka ku maso ntarabava ku maso, ngo nibo baje kuvuga ku izina umututsi. Ndashaka ngo dusobanurire ku umututsi umunyamurenge. Ese koko umunyamurenge si umututsi? Abanyakagara bagize iminsi bavuga ko twebwe abanyamurenge ngo tutari abatutsi, ngo bakanga kwitwa ko ari abatutsi, bo nibitwa ko ari abatutsi ngo baraba bagiye kuba bene wabo n'abatutsi b'u Rwanda. Nico cyane bagenderaho. Dusobanurire koko ntabwo turi abatutsi abanyamurenge. Ibo barashaka ngo bitwe bande? Ibo n'abazalendo. Rero nibashaka ibitwa abazalendo, ubuzalendo tibuhuye n'ubututsi. Hari n'amakadre ko no kwitiranya ibintu baba bitiranya ibintu. Ubuzalendo ni icyama, ubututsi si icyama. Urumva iyo umuntu avuga ngo bamwite umuzalendo, bamwite PPRD, bamwite MPR, bamwite ibiki, iyo ni parti ubona yivamo ukayivamo ubututsi. Ubututsi ntabwo ari byo. Ubututsi ni etini ni presque comme une race, niba navuga gutyo. Munsi ya race hari amasidivision manini y'abantu, les êtres humains, hariho amarasi. Munsi y'amarasi hari amayetini, munsi y'amayetini hari amatribu, munsi y'amatribu hari amaclan, munsi bo hashobora kubaho n'ibindi ariko cyane cyane bizwi nko muri Kongo nizo. Donc amaclan, munsi y'amaclan hariho des familles élargies, kagezaga noneho kuri famille restreinte oya aho umuntu avuka. Rero gukonfonda ikintu cya etni n'ikintu cya parti, nimba ari parti nimba ari cya abazalendo ni une milice, donc uwo muntu mu mutwe ntabameze, sinzi uko ubwenge bwe buba bumeze. Batandukanye benshi bagiye babigarukaho ko abanyakagara hari akantu babura. Nawe uremezanya nabo? Uretse wenda ukabura, nje mbabonamo ubugome bwinshi. Ubugome mbabonamo ubona dufite ibibazo turicwa buri munsi, ibo bakabihakana. Iyo ni sadisme, iyo ni sinzi ukundi noneho ni n'ibyabo nabi wabo bahabicwa, umuntu akabihakana. Uwo mushyira muri uruhe rwego? Bashobora kuba ari ubugome burenze cyangwa ari ihamuka ryabarenze, ariko batakiri bazima mu mitwe. Nimba ari ihamuka ryabarenze, ihamuka gike se? Ihamuka gike tumaze imyaka turi torture uburyo
ntani prise en charge kuko abandi bazagira ngo haze abantu bo kubahorahoza bakuhumurize bagusubize mu buzima busha ubone n'uwuririra bigeraga hamwe abantu bamwe ashobora gusara tutabizi ariko ibyo bavuga rero ari iyo ngiyo ntabwo bihuye nubwo bashaka kuvuga ngo izina ry'ubututsi niryo ryazanye ikibazo ntabwo ariryo ryazanye ikibazo kuko haba abakategorije bakakategoriza ayo mateori nariko nkubwira si twebwe ni abasiyantifike abaantropologe ico gihe bari bagwiriyemo abazungu niyo bagiye bamaze kuzunguruka isi yose bahishizeho ayo maclassification bamenya ati aha hari amarase aya naya aya hari amantuza y'ama etni aya naya n'amatribu yacu byose tubikesha abazungu abo bazungu nibo natwe badushize muri iyo kategori y'abatutsi kandi ibyo bagendeyeho mu by'ukuri birebye ntaco babesha bafite les critères zigaragara ziri caractéristiques zigaragara bavuga ati umuntu umeze gutya na gutya niwe twise umututsi yego murazifite n'undi uri mu Rwanda arazifite uri mu Burundi arazifite yego none se ushingira kuki kuvuga ngo uranga ngo kuba mwene wabo nuriya nushaka ubihakane hari amateka iyi mipaka tugenderaho ni imipaka artificielle ntabwo ari imipaka Imana yaje gushiraho kuba ahubwo gusa nyine duteje ayo macakubiri ariko ntibyari bibuza ko abantu bavukana kandi ntibibuza ko abantu bakomezaga kugenda baguka twatangiriye ahitwa Kakamba turazamuka twari tugeze muri Byura muri yindi ntuzi n'ukwaguka aho se harasengwa uno munsi bavuze ngo Byura guhera iriya nyine Katanga yabaye igihugu kwaco Kivu ibaye kwaco n'urugero noneho ejo umuntu akazakubwira ati umuntu w'umunyamurenge uwo muri Byura avukana n'uwo muri Kivu uko kizaba icyaha ngo yarakoshe mu rwego rwa politiki gupolitiza ibintu ibyo n'ubundi mu rwego rwa politiki mushobora nyine kwangana mukanahangana mukarwana ariko mu rwego rwa scientifique ya defe historique ntiwozihanagura iyo baravuga ngo ntabwo tugomba kuba turi abatutsi kuba umunyamurenge biraduhagije ese kuba umunyamurenge birahagije koko kuba umunyamurenge ka champignon se ikintu cyane gipusa kidafite rase kidafite aho kiva kidafite aho gikomoka ntawe bifatika d'abord izina ry'umunyamurenge ndayango wenda turanganya amavuka byaje ejo bundi ndariruta urariruta wowe kandi rifite amateka yaryo nayo narayanditse ko ryaje ubunyamurenge mvuga ubunyamurenge atake twemera nk'ubwoko bw'abanyamurenge rwose ni ibyo amateka yabyo arahari nubwo se eno twadopse yavugwaga kera kuko kera natwe twaga tuvuga ati umunyarwanda w'i Rwanda yego nabo bakavuga ngo umunyarwanda w'umurenge noneho n'iryo zina ry'umunyamurenge ryaje batangiye kudutoteza noneho bakavuga ati okay nimba ikibazo ari ukuvuga ngo ni muri ko murakonfonda nationalité n'intuze twebwe ntituko dusaba nationalité nimba nationalité Rwanda byahindutse nationalité turagumagana intuze ryacu cy'umunyamurenge niyo mateka yayo araharazwe kuburambuye twaranayanditse rero ese abanyamurenge bo banye barumeze nk'ubwoba champignon bifite amateka aho bafite uko byaevoluye kugira ngo bagere ku ubwo nyine kuba abanyamurenge kandi aho bafite amateka origine yabo hari n'ahandi n'abandi nabo bakomoka hamwe bagiye ahandi bitwa ukundi c'est ça l'histoire bagenda zabisha abana babo
tibagenda zabesha abana babo baragenda bakabikora malheureusement bakaza bagacurika ibintu ikintu abantu mutazamubasha kureba hari ukuntu umuntu areba abantu bagakora ibintu akananirwa kubyiyama byagira ingaruka akagarura ya ngaruka akaba ariyo noneho avuga ngo nicyo cyatumye yego uko ni ugucurika ibintu hari ikintu cyakozwe cause hari uko cyakozwe hari ne consequence rero uno munsi niba hari ibintu bari kumva bagenda bakavuga ngo nuko habaye iki reba nk'ibi byose bavuga ibiri hano no kwirwaneho ibiki ugasanga umuntu aravuze ngo ikibazo ngo kije ngo imyaka 8 ishize inyuma y'imyaka 8 ishize bakavuga ngo nuko ngo twirwaneho yemeye ngo ikaba hamwe na M23 ngo niho ikibazo kivutse kandi kimaze imyaka gihari ngo icyo nicyo kizanye ikibazo none se mbere ko babayeho mbese ni ugucengacenga bababuriza uburyo bakaruha bakakubuza nawe uko ubasha ibo bazanye abarundi bazanye abatanzania bazanye abafurika du sud bazanye abantu bo muri Malawi ariko wewe ni wiyunga n'uwo muvukana bari abo muri Nord Kivu uretse kuvuga ngo turavukana gusa mu rurimi no mu muco turi mu gihugu kimwe n'abasitwanya indozi inyungu baharanira uburenganzira bwabo baharanira ni kimwe twishize hamwe ngo tubirwanira hamwe wele mali noneho umuntu akamasimbuka akakubwira ngo ikibazo nuko mwiyunze n'uri mbese ugume wenyine baguma guhonda cyaba twari tugize n'amahirwe arengana bose kandi bamaze kuba benshi bari abo muri plateau y'abateke nabo babashe bakatwiyungaho bari abantu hoze bo mu hoze bahema nabo bakaza n'abandi bafite utubazo nyine barenganye twese abarengana tukishira hamwe nibyo ahubwo by'intore naho kuvuga ngo bagenda baje kuvuga ngo oya ngo ntukiyunge n'uriya ngo nimba ushaka ko tubana gihenda wewe uje kuntuza igihugu cyose ko kiriyunga kurwanya kikanahamagara n'ibindi bihugu wewe kubera iki unubona gutabara umwana ngaho gira ubutumwa ugenera abatwumva bose abanyakagara bari mu guhakana ko tutari abatutsi bamwe mu maso icyo nobabwira mu by'ukuri ubututsi si cyo kibazo kuko ukurwanya ntiyaretse no kurwanya n'izina ry'umunyamurenge yego uzumve azavuga n'ibyo zina bavuga ngo nibyo bagumana gusa hari ugenda akavuga ngo mutarakuraho iryo zina tuzogirana amahoro namwe mu gihe twari abanyarwanda ati oya muteje ikibazo ntituha batandukanye tubaye abanyamurenge ati mutarakuraho iryo zina tuzogirana amahoro namwe finalema uriya ubikora gutyo si izina ariko arwana naryo niwe wari ko arwanya ni nko kuvuga ngo ureke kubaho akunda agira amahoro akunda atuze ese wewe wonegosiya n'umuntu uri kukubwira ngo ntukabeho ni gute munegosiya bareke gucurika ibintu sizina nubwo uno munsi twovuga ngo twise abakongomani turemera turavuga ati tubaye abakongomani baza abantu bakaba bati turi umukongomani none se tube bande cy'umumaro cyane ni uguhindura imyumvire ubuyobozi bwiza buje kumva ko umunyagihugu wese ari umunyagihugu afite uburenganzira ubwo buyobozi bukumvisha abanyagihugu ko umuntu agomba kubaho uburenganzira bw'undi kandi kuko ubwenegihugu atari isura budashingiye ku isura cyangwa ku burebure cyangwa ubugufi cyangwa ubunini bw'amazuru ico gihe ibintu byohinduka batarinze no kwicamo ubutumwa bugenera twirwaneho kugira dusoze twirwaneho
amahitamo ifite iyo nguhiriye mu nzu ntaho udapfunda umutwe ugomba kwirwanaho nta si uko bahisemo intambara ntibigeze bayihitamo rwose turi mu twarayoboye twagerageje kuza tuganira na bamwe nubwo bitari cyane ariko turanabyandika icyo twebwe twashakaga ni amahoro twifuza ni amahoro noneho ariko amahoro byanze aho gutega amajosi birwana nubwo nigikemuka sawa nicanga uko bizoba kose umuntu umugabo azavuga ngo ahubwo mfe ngifashe umuheto aho gutega ijosi mfukana. Reka tugushimire umwanya wawe, tuzongera tugaruke, tuzagukenera hari ibyo tuzagaruka kuganiraho bitari ibingibi, ndetse na bino abantu nibagira ico babaza muri komenti tuzogaruka twikubaza kuko ibyinshi babitubwirira hariya natwe tukakuzaniraga ukagira ico usubiza. Ibibazo byose bazokenera kubaza bazabibaze, hanyuma naje ndamaguru yabo nzaza mbikugushikirize. Turagushimiye ku mwanya wawe rero, dushimiye bazadukurikirana bose, abazategera kino kiganiro, tubararekera gukomeza gukora subscribe. Je wari kuri mikoro ya mbere ni Yakobo Blaise, wakongera kwibutsa abantu amazina yawe. Murakoze cyane.